Karibu karibu. Eh, amakuru. Ni sawa. Narinje gushaka service hano, ndashaka ko mumfungura email. Eh, ndashaka kwishyura Minervare. Eh, ndashaka no kudeklarara umusoro. Turagufasha. Eh, mushakire ni cyangombwa cyuko nakatiwe n'inkiko. Eh, araka nagira ngo zana numero y'indangamuntu tugufashe. Numero y'indangamuntu ntakindi zana. Zana ndumva indangamuntu. Tubashimire kandi tunabahe ikaza abadukunda n'abadukurikira mwese mugubwe neza cyane kandi mumererwe neza ibyo mukora byose Imana ibihe umugisha tukivuga ibyo dukora twakiriye umugabo mwiza rutebeza bigembera rugero rw'ingabo nziza rutingwa rw'imirindi nk'ingabo z'inkotanyi igituza cy'umunihira uruhanga rwe ruhanganya ubuhanga kumureba n'ukurarama tuguhe ikaze murakoze cyane Imana ibahe umugisha umeze mute umutoma ariko urumva ko nguguko urabasha uzi kuvuga yego tugushimire kuba twakiriye murakoze rwose muhawe ikaze ako mushobora bakabahe nukuri Imana ibagirire neza yego mwakoze kuza tunishimira ko utwakira ariko tuje kukubaza zimwe muri service utanga hano cyane ko abantu benshi bakomeje kukuvuga ibigwi n'imyato ko utanga service yihuse kandi inoze kubera iki bwa mbere nukuvuga ngo service bavuga dutanga cyese uko babivuga ni nako biri service dukora tugerageza gushyiramo ubunyangamugayo tugashyiramo n'ubunyamwuga yego Icya mbere umuntu yaje iwacu tumwakira tunezerewe kandi twishimye nibanga twarushije abandi kugira ngo tugerageze gukora byiza kandi mu gihe gikwiriye yari service bisaba ngo ayibone ako kanya tugerageze uko dushoboye kugira ngo tuyihutishe ako kanya nkuko ikeneye ayibone abantu bakunda ibintu byihuse kugira ngo bibagereho nkuko baba babyifuza niyo mpamvu rero tugerageza gukora uko dushoboye kugira ngo tanga service kandi iyo service ibaye nziza abatugana nabo bagenda babwirana barumvikana bakabwirana bikihuta tukiri hano turamburire utubwire zimwe muri service hano mutanga abantu baza bagana ari benshi ndetse nizo batanazi uzitubwire nokuvuga ngo harabaza byaba ngombwa bagatonda n'umurongo ariko dukora service navuga zitandukanye zimwe ariko zo gufasha abantu mu bijyanye na ni sisteme y'ikoranabuhanga uru Rwanda rwimirije imbere kugira ngo twavanse cyangwa tujye mbere oni ikoranabuhanga ryarazamutse uko biri ugeranije no mu bindi bihugu biri neighbor byose bidukikije twebwe ibyo tugerageza gukora izi service bita izo kwirembo kwirembo buriya hatangirwa service nyinshi aho dukorera bahise kwirembo umuntu iyo bamubwiye ati genda kwa Peter kwirembo bagufashe ubwo umuntu abaje wacu ahitaza tukamufasha kandi tunezerewe yego araza tukamuha service z'irembo akeneye ibyangombwa akeneye gukora za mitation z'ubutaka akeneye kubaruza bino byangombwa kugira ngo yenda azabone ibyangombwa by'ubutaka bushyashya akenewe gufata ubutaka yenda akabugabanyamo ibice ibyo ni ibintu tugenda tumufasha akeneye passport kugira ngo yenda azatege indege ajye hanze bimwe mu byangombwa akenera biri mu biri bimwe tumufasha kumukorera akeneye za service za Rwanda Revenue akeneye kwishyura umusoro arishyura ipatante arishyura utunutu tumufashe kandi nawe ukeneye service za banke nawe aratugana haraza akeneye kurutira amafaranga yiwe akeneye kudeporeza umuntu kuri konte turamufasha rwose dukoresheje uburyo bwa beka yabyegeje hafi ni ibintu dukora kandi neza byihuse bika byari umusaruro rero ni byinshi dukora ibi bya media turafotora tugakora ama video tu haramakorale twatangiye kujya tuyakora warabibonye kuri ama YouTube amakorale turayashutingira ubukwe turayashutingira indirimbo zabyo n'abageni tukabakorera ubukwe tukabashutinga bikagenda neza nuko mbo sinzi ukuntu nasubasha gusobanura service dukora kuko ari nyinshi ariko zimwe muri zo abageni bo turanabambika sinzi nimba warabimenye turabambika tukambika ubukwe bwose tukabudekora ku buryo rwose uvuga ati umugeni wanjye azabambaye neza kandi n'umusore azabambaye neza asohoke ajye gusaba bigende neza nuko rero abatugana tugerageza kubitaho kugira ngo service zabo zigende neza muri zimwe mu z'abantu bakeneye turafatanya bikaba byiza cyane sinzi nimba hari icyo nibagiwe ariko ni byinshi ntabwo nawe birangiza ngo kano kanya okay tugushimire kandi abakugana wababwira contact bo abatugana icyambere bari kuri online abatugana icyambere tubahaye ikaze
twishimiye nuko muduhitamo kugira ngo muze tubakorere. Ushaka urugero kumpamagara ngo hari nabaza bampamagara bari bakiri mu rugo bakaza basanga nabakoreye. Hari bamwe bafite contact abatayifite nibo tugiye kuyibwira. Hari nimero iba no kuri WhatsApp iyo ushaka ngo tugukorere binyuze kuri yo turabikoresha. Ni 07 ni nimero yoroshye iba 07 83 9 5 6 0. Tugushimire, murakoze cyane, ndabashimiye namwe.